mundo ko bagabo muyihimbaze ko basore muyibyinire ko bakobwa muyibyinire ko ubukwe ntibugipfuye mwe bakobwa b'i Yerusalemu yafite umukunzi nzahora murata imvugo yiwe iranezeza basore bose ntawamuta n'umukunzi wanjye nawe n'uwanjye Yesu we ubukwe ntibugipfuye mwe bakobwa b'i Yerusalemu yafite umukunzi nzahora murata imvugo yiwe iranezeza mu basore bose ntawamuta n'umukunzi wanjye sarabaruta urukundo ankunda surwagahararo wamararukwe bose arabaruta iyo ngeze mu kaga arankomeza nagera mu bibazo akamfasha aramfata aramfata aranyiyegamiza nkamwegamira mu gituza cyenge nk'amahoro masa aramfata aranyiyegamiza nkamwegamira mu gituza cyenge mv'amahoro masa ngaho nimwitegure umukwe araje ageze ku marembo Yesu we babateye muvuze impundu abagabo muyihimbaze ko impundu zivuga inkwato abakobwa muyibyinire ubukwe ntibugipfuye amavuta ndayashaka Yesu yambaye mu mperezo amavuta ndayashaka Yesu yambaye twanze kuba bapfu mu mperezo amavuta ndayashaka Yesu yambaye mu mperezo amavuta ndayashaka Yesu yambaye umunezo amavuta ndayashaka Yesu yambaye abagabo n'abakobwa bamaze kwambara ubukwe ntibugipfuye ababyeyi n'abakobwa bamaze kwambara ubukwe ntibugipfuye abasore n'abana bamaze kwambara ubukwe ntibugipfuye yewe ubukwe ntibugipfuye naho nimwitegure umukwe araje ageze ku marembo Yesu we babateye muvuze impundu abagabo muyihimbaze ko impundu zivuga inkwato ko abakobwa muyibyinire ubukwe ntibugipfuye mu
mahagararo ngo amhararumbe n'usaraba iyo ngeze mu kaga arankomeza nagera mu bibazo akamfasha aramfata Yesu Yesu aramfata niwe umfasha aramfata wayavuga ko Yesu arabaruta uvuze ngo iki uvuze ngo iki kanyagwa mureke tubirwanye ibiyo byabwenge biragatsindwa bitwangirije abana bigasenya imiryango mureke tubirwanye ibiyo byabwenge biragatsindwa tutabaze ruhanga ubahanze amahanga azaza bihambure ibiyo byabwenge biragacika tutabaze ruhanga Mahanga, maza zabihangure, ibiyo byabwenge biragacika. Ibihamya birahari Yesu ni karuhura Ibihamya ndabifite Yesu ni karuhura Imufashe babyeyi tubibwira abo bana bazabibwira abandi Uwaretse amashuri agasiga umuryango akajya ku muhanda kubera ibiyobyabwenge afatwa nk'uwapfuye kandi akiri muzima widutera agahinda kandi ukiri muzima imufashe babyeyi tubibwira abo bana bazabibwira abandi uwaretse amashuri agasiga umuryango akajya ku muhanda kubera ibiyobyabwenge afatwa nk'uwapfuye kandi akiri muzima widutera agahinda kandi ukiri muzima tutabaze ruhanga uwahanze amahanga azaza bihambure ibiyobyabwenge biragacika tutabaze ruhanga uwahanze amahanga azaza bihambure ibiyobyabwenge biragacika Umuntu bigiye kwica ni mucuri kumwe
kubabazwa cyane inguma zitagira impamvu mva ngo barabesha burya ntibiruhura Yesu ni karuhura utabaze ruhanga ubahanze amahanga maze zabihambure ibiyobyabwenge biragacika utabaze ruhanga ubahanze amahanga maze zabihambure ibiyobyabwenge biragacika Inzira irahanga cyangwa inzira irahanga Maria Maria mushaka ushobora kuhita kohereza abana harya iwanjye Maria cyangwa iyo muntu dore uko ari Maria Nzimereza mwite mwereka yewe turashima Yesu waturengeye turashima Yesu waturengeye turashima Yesu waturengeye turashima Yesu waturengeye babesha ko biruhura nyamara biyo tubende umuntu bigiye kwica bimuturi ku bwenge asenderezwa cyane n'inguma zitagira impamvu iryinyo barikuye ntangendezwa yabantu iryinyo ariko iryinyo barikuye bana we turashima Yesu bana babo iyo tutamenye ubuzima bana babo iyo tutamenye ubuzima